niba wabibonye simbizi cyangwa se wabyumvise simbizi ariko turanabikina tubyumve bimeze bite nyamara ibintu hagaragara kuri iyi mihanda biri gufata indi ntera imihanda ya kigali kirimo kaburimbo umuntu urwego ntiranyerera kunyerera se gusa kuko dufite kaburimbo ahubwo ushobora gusanga hari abiri bunyererane ariko n'ubundi igihe nabonye numvise njye nisanzwe nkurikira uyu muntu turi umushyire hariya turi umushyire afite yutube ica no kuri buvuke ariko ntabwo yatwishyuye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu ngo bagiye kurugeza mu nkiko wumviriza mu nkiko hanyuma umuvugizi wabo murangira bagete akarabaza murangira kwitsiye ngo agomba kujya kurema mu nkiko nawe harebwa nawe nyamara ibintu birakomeye hariya ntabwo ariko bigenda uretse gato harebwa urwego reka da ntabwo harebwa umuntu reka da umuntu yakoze urwego urwego ngo rugomba kuregwa ukwarwo hanyuma ngo murangire nawe akaregwa uko wabaye maragashya aha muri gahese dore uko ngo ibintu bimeze akaba ku rwego ribu urwego kubera abantu ujya wumva barega guverinoma bayireba hehe ntabwo nzi ntabwo nzi ntabwo nzi inkiko zikoresha guverinoma ntabwo nzi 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 murangira bitsiyeri mu cyubahiro mugomba kwiye rwose wakoze akazi yakoze akazi nyuma yo kujyaho asimbuye mugenzi we nawe warakoze cyane nawe yaje aza atangirana akazi k'umuvugizi w'urwego ubugenzacyaha ribu atangirana n'inkundura y'imbuga nkoranyambaga yutubi yego murumva n'uyu munsi aracyarwana nabyo ahangana n'inkundura z'abajura bibiri abona kuri za telefoni babeshya abantu ngo mwatsindiye ibihembo ahura n'abantu bibaza mudasobwa nabo barakusanya murangira ibyo bintu byose n'abandi bafatanyije ribu ishyura hari byiza cyane uyu munsi ko u rwanda rutekanye ariko reka tuzakora aka kantu ni ukuri akayije ibintu byose mbuze urabyumva kuko byatwara dokimenteri yamara amasaha nta kibazo imishoriza muri musozi uvuga ibyiza z'ikibazo kiri cyubaka igihugu kinini kibiseye ibyo hakugera ibyagezweho tujye tubivuga ugahera ku bisambo n'amabandi ribu yakusanyije ukagera ku banyoye bagasinda bakarenza urugero ukagera ku bagiye hariya bakarenza ukagera abantu bari muri ya nzu hariya hari ubundi nkunda kwita weyiti hawuze numva bahagare intumwa za rubanda ikigo gikomeye cyane kandi kiri kuri zoteri ugasanga hari abafatanya n'inzego ku rwego rwa polisi bagafata abantu ku rwego rwo hejuru bakabafata bakoze amakosa bakaba ku muvinyo bakajya kuri vora y'imodoka ibyo bintu byose aho kantu kuri kaba karyoshye ntabwo ndi ribu iragezwa mu mategeko umuvugizi wayo ibi bintu byose birahera kuri social media hari abantu bahari bigize abatubuzi bigize abapasitoro ariko barabafata bigize gute barabahamagara barahamagara bakabagira inama bakanga kugirwa inama bakagira noneho rero undi waravuga ngo murangira warambeshyeye unyanduriza izina nanjye ndakujyana mu nkiko uwo mwihorere purere uritegure ushyiraho hejuru uri tayari ushyiraho hejuru reka tuyumve
ariko gye nange umuntu maze igihe mukurikirana kandi ribu yaramwegera ngo iti no urarengera urakora ibitari byo none ageze ku rwego yijundi ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu ribu ikora akazi kayo neza ikora inshingano zayo ishinzwe nta muntu n'umwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwanda ribu njyewe ndumva ngo rwamuhutaje ngiye ati ntandenganije kuko bavuga ntabwo ari bo baguhamagaye baguhamagaye rimwe kabiri barabanza bakakugira inama ribu ntabwo ifunga cyane cyane zino mbuga nkoranyambaga bagira abantu kenshi inama yo kugira yo kuzikoresha neza mbere y'uko bajya kugira ibintu bakumva ko ari abanyarwanda yego mbere na mbere bakumva ko ari abanyarwanda ibyo bagiye gukora bagiye kubisangiza niba bari mu mwihorere zamuraho gato ya perezida wumva uko bimeze tegeko twicarane turebe ibintu Thierry Murangira avuze ikindi YouTube channel zirahari kandi zirasobanutse ibiganiro byanjye kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma nta kimwe nta na kimwe nakuyeho ubwo ribu zanyereka uburyo ishobora kunshyira mu bisambo uburyo ribu ishobora kunshyira mu macano ateza ibibazo ndi mu bantu bateza ibisubizo muri iki gihugu iwanyu muri ribu mbwira abantu urangira abantu nasengeye bararwaye indwara zananiranye mwaravuje byaranze nk'abasengera bagakira kandi nta n'umwe wampaye amafaranga reka no muri ribu tujye no muri no mu nzego za leta zikomeye muri iki gihugu mbwira abantu nasengeye baravujwe indwara ahantu hose zaranze gukira nk'abasengera bagakira ibyo byose rero birambabaje ku rwego rwo hejuru ahubwo simbizi ibintu kihatse ibi bintu kibiri inyuma yabyo ndakumenyesha nushaka uzampamagare nkubwire urutonde rw'abayobozi bakuru muri iki gihugu nasengeye rw'abasirikare bakuru muri iki gihugu nasengeye barivuje ibihugu byose baranze gukira nk'abasengera bagakira nta n'umwe wigeze umpa n'igiceri cy'ijana n'abo nasanze iwabo mu rugo ngiye kubasengera nta wigeze antegera nakoresha amafaranga yanjye none urashyira ku rwego rw'amabandi rwose mumbabarire mumbabarire ibi bintu ntabwo biri bugarukira ahangaha ntabwo biri bugarukira ahangaha ikindi ngewe nibaza ribu ribu mu mategeko yanyu no mu burenganzira bwanyu hari ukugenza icyaha mugafata umuntu mukamukorera dosiye mukayishyikiriza inzego mukayishyikiriza inzego zibishinzwe mukayijyana parike parike ikayisuzuma ikayijyana ikayishyikiriza ubushinjacyaha iyo mutinyuka ugafata ikintu cy'umuntu ukagishyira ku karubanda paburike ukamusebya uwo muntu iyo umusebeje uwo muntu iyo umusebeje ukanduza izina rye ukamuvuga uko atari kandi uwo muntu arengana ubundi mwebwe muhanirwa hehe abakozi ba ribu bakora nabi bahanirwa hehe muhamagarwa nande ngewe rero noneho nkubwiye ko ngewe ndiyiziye ndakujyana mu nkiko pe reka nanarekera aho ngaho iki kiganiro kugira ngo ntavuge ibintu byinshi ibimenyetso ndabifite n'ibintu byinshi ndabifite ribu ribu koko Thierry Murangira nkubwire inkuru nagiye nguhamagara nkakubwira inkuru nawe isoni zikagukora mwanze kuzikurikirana nkakubwira inkuru mwanze kuzikurikirana nzikubwira inkuru naguhamagaye ndi Kimisagara nkaguhamagara kugiye ibiganiro mu nteko urwego sumwe ndaziri hanze aha ajya kujyana urwego mu nkiko ati kandi nawe ndakujyana mu nkiko byanze bikunze umunsi ku wundi urwego ruburira abantu kudakoresha imbuga nkoranyambaga nabi yego ni nabwo ibi ngubu bamubwiye rimwe kabiri gatatu iyo urenze ku mabwiriza niho bagera gute bakabwira ati bajya ibi ntabwo ari byo yego senga abantu barakira pasiteri none ahubwo none ageze kuri ubu agira urusengero ngo Murangira ngo yafashe ibikorwa by'uyu ngo arebe abyangisha abantu uri kumva urwo rwego ibintu bigezeho ni bike amasengesho abiziranye ubona Murangira muzi ko Murangira Murangira bimugarura imana iyo umuntu avuze umuntu ugasengeye umuntu arakira ugasengeye umuntu arakira si byo uyu muntu ageze kwa muganga ntabwo mpakanye ko imana ikora imana irakora nibyo kujya hariyo kwigamba ko wabikoze hari uwo yavuze mu mazina ntabwo yavuze mu mazina ariko yavuze abantu bo mu nzego ngo muri ribu hari n'abo yasengeye arabizi neza inzego zo hejuru arabizi neza nose arabizi neza ko ayo masengesho ariyo yabakije iyo nanjye kubaza abizi ate ko niba wenda twemere ko wenda n'abasengeye cyangwa se tuvuge tugiye ari abasengeye ese bavaga bakajya gutungwa n'amasengesho nta miti bafataga niba koko binaha
none se ribu niba yaramubwiye iti ushobora kuba uri muratana ariko garuka muri ubu buryo ribu yarakosheje kugera aho umunsi murangira ashobora kuba ikibazo kugera aho urwego rw'ikibazo ku muntu kuko burya turi muri sosiyete yego ndabyemera izi nzego zacu z'igihugu zijyaho kugira ngo zireberere abaturage ndabyemera sibyo kandi kuko zirabikora umunsi ku wundi nakubwiraga ngo hari ibintu byinshi byakozwe noneho hari inkundura y'ibintu bibera ku mbuga nkoranyambaga byinshi kwirakwiza kibyoze amafoto y'urukoza byose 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 ariko nka biriya bigira hariya bamubajije ngo ikimenyetso cy'abavuye kiri yakigaragaza yagiguye cyangwa se wenda aranagifite nabyo simbizi gute se niba ubizi niba ubizi niwe muganga oya aba ari muganga kandi yarabasabye bagakira muganga ni wa wundi usuzuma agatanga imiti ntabwo nawe ugiye ugomba kwisuzumisha imbaraga z'amasengesho yego nazo sinzi hakanye asuzumisha imbaraga z'amasengesho ntabwo nazo nzihakanye ariko ntabwo wabyitwaza urumva ngo urenge ku nzego z'igihugu ugomba kugendera ku murongo ntituri kubaho gusenga niba nubwo nta muntu babuza gusenga urumva gihetse bakubuza mu gihe ufata ibyakomeje kuba iby'imana ukabigira ibyawe sibyo muture muture hano mbasengere mubona abagabo ibyo akomeje kugenda ibyumva ntabwo bavuga yuko utigeze agira umuntu yaka amafaranga urumva avuga ko nta muntu yatse amafaranga yabikoraga nk'intumwa y'imana yego wenda tuzabikurikirana turebe neza ibyo bintu yabujijwe ni ibiki kandi abizi neza urwego ntabwo rwakubuza ibintu batabona harimo gutana ntabwo ribu yazanywe kubwire ngo nayo ibibona ko ikintu uri gukora kiguha umugati ariko biciye mu buryo bwiza buboneye cyane rwose ribu ntiyakubwira ngo icyo kintu gihagarike ariko niba gukontakita kubwira ati uri gutana ahangaha wakabaye ugenza gutya wakabaye unyura muri izi nzira murangira ejo bundi bigarutseho turashaka kurya amafaranga ya social media kubera ko ngo twatwitse wari kubigeza ku nyuga mbwaga ngo nyakubahwa ngo dr ngo ntabwo wacuruza utatwitse dr ni agatwikwa yewe wacuruza utatwitse ariko ushobora gusanga ibyo uri kuvuga ngo uri gutwika ariko bigiye kugutwika twigire mu kwantuza ariko ibyo ngibyo tubyihore byamba ariko ngewe ntegereje kuzumva ko nyine ubwo ribu bayijyana mu nkiko nabyo tuzabibona ariko byanze bikunze urwego rwari urwego rubereyeho gukumira turuzubahirega inzego turuzubahe nyabagure ngo bigenze gutya bigenze gutya biragutwara iki ubone duke ariko ubone duke ariko twiza murangira ko ari umuntu muri sosiyabure ngewe twarahuye mu bihe byashize urabyibuka nirabwo bwa mbere nari mwe nurabuka numvaga nagenda nka namusuza ntari kumeze gute nyabwo nari nakubona uri kumva ariko nabonye numvaga muri sosiyabure kabisa uganira wumvikana sinumva rero uburyo ubu ngubu murangira ashobora kuba ikibazo akubwiye ati nyamuneka uri mu nzira itagendwa garuka yarabivuze neza ngo imbere ifatirwa mu nzira yacagamo cyangwa se inyuramo